turasuje bakunzi banyarwanda TV mu bihe byinshi bitandukanye tubakirira bamwe mu bahanzi b'abanyabigwi bakomeye muri uyu mugoroba ku kibuga cy'indege turi kumwe na Ben Kayiranga turutse mu Bufaransa ni umuhanzi w'umuhanga wimaze imyaka myinshi jewe natangiye itangazamakuru indirimbo ye Freedom n'izindi nzumva uyu munsi rero nteye ushoma no kwakira Ben Kayiranga kuri kamera za Nyarwanda TV. Ben Kayiranga umeze neza? Umeze neza cyane. Imyaka myinshi umeze neza mu Bufaransa? Narimaze imyaka ibiri ntagaruka mu rugo. Imyaka ibiri nari mbakumbuye. Yego ni byiza cyane kuba ugarutse mu Rwanda. Mu Bufaransa wameze mute rero? Bufaransa turaho. Ntabwo ziriya virusi zo mu Bushinwa zazatugeraho. Coronavirus. Yego. Ariko tumeze neza ubukonje nibwo butumereye nabi. Arakonje. Yego. Ariko turaho famille. Mwana madamu tuvamo. Wasize umuntu ku rugo. Uya musore wanjye amaze iminsi mu rugo aje mu kazi Ivan Buravan avuga nyine posta nakoze. Yego. Mwana mukozi cyane ukora cyane kandi ukora neza twarishimiye kumwakira mu Bufaransa ariko afite igitaramo muri Sweden. Nabyo ni ibintu byamuzanye. Yes, Ben wari umaze imyaka ibiri utaza ariko se mu myaka ibiri ishize dusubira inyuma uza i Kigali muri imyaka ibiri ishize wakoze iki ibikorwa bifatika cyangwa ibikorwa byawe kuzanye wakoze Kigali nibi? Ubushize igihe nazaga hari kampani ijyanye n'ibyerekeye amashanyarazi nagomba gushinga fatanyije n'undi muntu. Nicyo kintu cya mbere nanje gukora. Yarashinzwe ubu ngubu muri RDB. Usigaye ni ugushaka ukuntu twayiteza imbere igakora nkajya nkora ntahangaruka nko mu mezi 6 gutyo. Ubu ngubu umaze kubona n'abantu bashobora kumfasha kuyikora. Byafashe igihe ariko iyi kampani yo ndayizeye ko ushobora gutangira gukora ubu ngubu mu Rwanda. Tukajya tukona uva mu France uza mu Rwanda. Yego nabindi soretse iyo kampani gusa yashinzwe. Hari mu muziki nabisiko mbifatanya. Ariko ubu ni hari by'umwihariko nkunda gufatanya n'abandi bahanzi. Nigeze no kubivuga singisha gukora album njyenyine. Kungere nkore album Ben Kayiranga gusa unyishimishwa no gufatanya n'abandi bahanzi. N'icyo gihe ruza hari indirimbo twakoranye na Buravan. Ushobora kubivugaho indirimbo yitwa Mbabarira. Asigaye kuyikora amashusho gusa. Yatinze si imyaka ibiri. Yatinze urumva kubonana na biriya na kiriya gihembo cya RFI yagiyemo nabyo cyatumye ataboneka cyane. Ariko ubu ngubu twafashe gahunda neza yo kuyikora twayisoza. Nakoranye nanone na kuvuga nandi iyo ngiyo Mbabarira tsora harengaho gato. Muziki yakozwe na Pastapi. Amashusho ndakeka ari Julien uzayakora. Ahundi na ibyo yararangiye. Igisigaye nuko yasohoka ariko mashaka ko byasohoka n'amashusho niyo byiza. Ariko tutarengaho ngaho ni umuhanzi mushya muri generation yacu kwanzura ko mwakwana nkuko wakoranye n'abandi ikitezaje gutwumvishatse ukana Buravan. Ufite biterwa na feelings ngirana n'abahanzi. Ubundi iyo nakunze ijwi ry'umuhanzi icyifuzo cyo gukorana nawe biba byanze nyine biraza. Par exemple nka The Ben wiriya only njye wamwishakiye njye wamuhamagaye nta kibazo bintera ku buryo najya gushakisha abahanzi b'abajene. Hari umukobwa nanone nabonye uzi kuririmba ndakeka namukubyeho Rita Akagaju. Hari n'abandi benshi nashaka gukorana nabo bakora neza bafite amajwi meza. Gahunda nzaye kubwira ariko muri iyi minsi nje ndakeka ko nzakoranye indirimbo 3. Tanye umushinga na umugabo waririmbye ni Danje harya Dani Vumbi. Indirimbo twatangiye nayo itararangiye iranditse ngo yanditse iri mu byumba ariko twabuze igihe cyo kuyirangiza. Hari Social Mura nawe twarakoze ntitwarangiza. Ndakeka ko iyo mishinga yose se muri ibyumba bibiri mu cyo gihe nazaga turayibika tukayifatira igihe twebwe ndumva nta stress nta bintu byo kwihutisha njye numva umuntu yagenda afata igihe. Ubundi nayo naririmbye deja na Social Mura ariko mva mu ijwi hari mva nabisubiramo musaba kuba ategereje arabinyemerera. Ako se Ben biroroshye uri umuhanzi mukuru umaze igihe umuziki guhuza n'umuhanzi twita
abikigiye guhuza mugahuza indirimbo ukandika nawe ukandika mugahuza y'indirimbo ikabyara tukayumva imeze neza ibi byoroshye bigenda bitiyo mwandika indirimbo nta kigoye akenshi indirimbo zandikirwa no muri studio nk'iyo nkubwiye ya Soshomura twayikoreye muri studio na producer Bob ufite turaganira nkamwumvisha ukuntu nkunda ijwi rye nawe akanyumvisha ukuntu anyubaha akunda ijwi ryanjye icyo gihe tugatangira tugakora igikorwa cyo kwandika no kuririmba ubwo mu gihe cy'ibyumweru bibiri ni Danny Vumbi ni Soshomura afite n'indi projet y'indirimbo nshaka gukora nikoreye iwacu Gisenyi kavukire nzahita Gisenyi ma ville ou ma vie sinzi ukuntu mbese ni ikintu icyifuzo mfite mbonye umwanya wo kubikora iyo ndirimbo nayikora pe iwacu yo kuranda hommage Gisenyi Ben wafashije Buravan yekana pe kumwandikisha waramwandikishije abasha kwekana cya gihembo ariko na Soshomura nawe misisize yari yandikira ariko ni yabasha kwitwara ubona byaratewe n'iki gihe byose rero Soshomura ari kwicanya umunsi kumubonye habuze iki kwega Soshomura kugira ngo abashe gutwara kiriya gikombe hari concurrence nyinshi kandi ubundi kugitwara umwaka wa 2018 kongera twatwarwa n'undi munyarwanda byari bigoye gute bigoye kuvuga ngo byari gushoboka ko nawe ni umuhanga ariko ndakeka ko ibindi bihugu nabyo ufite RFI découverte bijemo ibihugu byinshi ndakeka ko u Rwanda rwaragitwaye muri 2018 2019 ni Congo ubu nyine ndakeka ko basaranganye n'ibindi bihugu ariko ubundi umusore wacu yari umuhanga cyane hanyuma Ben indirimbo yawe Freedom ivuze iki mu rugendo rwawe rw'umuziki Freedom ni nka identity ni nka carte d'identité mbese nimba ni indirimbo y'ibihe byose ahantu hose ngiye ni Freedom inshyashya nakoze album nakoze ntusiye bihe Freedom ni igaruka bagira ngo niyo ndirimbo yonyine mfite yagucira inzira yafunguriye imihanda rwose nta kibazo ariko ubundi Freedom yari ifite message yaje mu gihe gikenewe ni indirimbo ifite melody nziza texte nziza twakoranye na nyakwigendera Jean Christophe Matata ni Freedom ntawe ndakeka ko yafashije abajene benshi nanone gufunguka ni indirimbo nta kindi wayivugaho izahoraho n'abazashaka kuyikora remix bazayinsabe nyibaye nta kibazo Ben utuye mu France ariko umunsi ku munsi ndakunda gukurikirana muzika y'u Rwanda urapostinga team ishyikire kana uyu munsi ugereranyije umuziki wo hambere urabona ute hambere twafataga igihe album igakorwa amaseda agasohoka tukagurisha ariko ubu ngubu ibintu birihuta kubera social media usohora indirimbo isi yose ikaba irayibonye ahantu cyane cyane diaspora iri twebwe imiziki y'abanyarwanda yidutunze hariya ntitucyumva imiziki y'abanyamahanga dusigaye twiyumvira imiziki y'iwacu numva rero barasohora nanone barakora bibasaba gukora cyane bagasohora indirimbo cyane twebwe turi update kabisa indirimbo zisohotse zitugeraho hari gahunda y'uko Kagaju umwandikisha muri Voice France byarangiye biti fata Kagaju ndakeka ko hari erreur nakoze mu kumwandikisha nohereje indirimbo ze zirangiye nyuma yaho baje gusobanuza ko nafite adresse email y'umuntu w'umuproducer ubikora bari bampaye contact nziza pe ariko nohereza indirimbo zirangiye zifite ama video nza kumenya ko bashaka ufite gufata abahanzi bacuranza utuntu twa acoustique twihariye bitari byo kujya muri studio ubwo ugafata gitari ugacuranga icyo gihe nibyo baba bashaka ubwo rero naje kubimusaba ngo abinkorere ariko narohereje deja bivuga ngo casting yaratangiye ubwo rero bizasaba kongera kumwandikisha umwaka utaha Ben ibyumweru bibiri i Kigali ukumbuye iki ubona ukumbuye iki cyo kurya umva bose kuko ndi kuri regime se ariko ni ku mboga cyane ku mboga ariko ubundi hari imboga nizo nkunda ubu ngubu ndashaka ibitarimo amavuta kugira ngo umuntu agabanye n'imyaka iri gutuma umuntu afata ibiro ariko nyine winze nshobora hari uturesitora twiza nzi hano mu Rwanda ngomba kujyayo nka firinga nka profita nyine muri iyi minsi 15 mfite hano Ben turasoje iki kuri ku mutima wumva wabwirana abantu
ikindi ku mutima nabwira abanyarwanda ni ugukomeza ibikorwa bakora byo kwerekana ubwiza bw'u Rwanda, ubwiza bw'abanyarwanda. Ahantu hose tugeze biduhesha ishema kuba ko igihugu cyacu kirimo gitera imbere, kigaragara neza mu mahanga hanze. Mbese tugenda twemye ahantu hose tugiye kubera ko dufite izina ry'umunyarwanda, ko turi abanyarwanda. Ni ugukomeza rero izo ntego, iyo mihigo nyine tukayikomeza tukaba abanyarwanda beza. Yego. Ben, urakoze cyane. Urakoze namwe. Ivan, nawe urakoze.